turashima Imana muri iki gitondo twongeye gukora iteraniro ryo ku cyumweru mu rugo muri ibi bihe bya lockdown. Tubahaye ikaze mwese kandi duhaye ikaze n'abakurikira kuri YouTube. Turakomeza inyigisho irebana no gukorera Imana mu gihe cyawe. Icyumweru gishize twabonye ko Dawidi yakoze iby'Imana ishaka mu gihe cye. Ayo ni amagambo yanditse mu byakozwe n'intumwa. Iryo jambo ngo igihe cye bivuze generation ye. Iyo video nayo y'ubushize mwayibona kuri YouTube. Igihe cye rero iryo jambo rivuze generation ye. Twavuze ko umuntu akorera muri generation ye gusa, nta wasavinga generation ebyiri. Oya, icyo gihe ntiwakibona. Imyaka dufite yo gukorera Imana ku isi ntabwo ari myinshi cyane nk'uko tubyibwira, ari nayo mpamvu tugomba kuyikoresha neza. Rero ubu tugiye gutera intambwe turebe generation ikurikiraho. Aho ndashaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga ko nubwo Dawidi yakoze iby'Imana ishaka mu gihe cye, ubwo ni Bibiliya imutangira ubwo buhamya, ariko yateguye generation yagombaga gukurikiraho. Mu gitabo cya Samweli uwamusimbuye ni Salomo. Ubwo rero Dawidi yarateguye ubwami, ashyiraho umwami uzasimbura mbere yo gupfa, ndetse ategura n'ibikoresho bizubaka urusengero rw'Imana. Ubwo rero icyo ni ikibazo kireba generation ya kabiri. Hari abakora ibintu, hakaba n'ababasimbura. Ababasimbura aba mbere bamaze gusaza nibo twita generation ya kabiri. Mu mvugo yindi dushobora kuvuga ko hari n'abantu bakizwa, noneho abana babo nabo bakazakurira muri ako gakiza. Ariko hari undi ukizwa ugasanga ababyeyi be mu by'ukuri ntabwo bari bazi Imana. Urugero ni Aburahamu. Bibiliya iratubwira ngo Aburahamu ababyeyi be basengaga ibigirwamana. Ariko Isaka we yavutse Aburahamu yaramenye Imana. Ubwo rero nicyo ni igitekerezo cya generation ya kabiri. Reka turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga kuri generation ya kabiri mu gitabo cy'Abacamanza. Ni Abacamanza ibice 3. Abisirayeli bavuye i Kanani bamenya imirimo y'Imana. Abisirayeli bavuye mu Egiputa bajya i Kanani, bamenya imirimo y'Imana yakoranye nabo. Bava mu Egiputa bavanywemo n'ukuboko gukomeye kw'Imana. Bambutse inyanja itukura, banyura mu butayu, bahabwa amabwiriza n'Imana, amategeko yayo, bigishwa mu kumenya Imana. Igihe cyarageze, generation yavuye muri Egiputa mu by'ukuri irasaza yose. Hasigaye abantu babiri gusa, aribo Kalebu na Yosuwa. Nibo bambukanye na generation ya kabiri, igisekuru cya kabiri, bajyana i Kanani. Bageze i Kanani bafashe igihugu bayobowe na Yosuwa, baragenda baranakigabana. Noneho igisekuru cya Yosuwa n'abandi bakuru b'icyo gihe bafashe icyo gihugu baje gupfa kubera gusaza. Hasigara igisekuru cy'abana babo. Hano rero mu gitabo Bibiliya iratubwira ngo abana babo nta mateka bari bafite. Bajyaga bumva ibintu gusa ariko batarabibayemo. Imana rero yakoze ku buryo nabo izabigisha kurwana, ikabigisha iby'intambara. Dusoma rero aho ngaho ngo Abacamanza ibice 3:1. Ayo mahanga niyo Uwiteka yari yararekeye kugira ngo ayagerageresha Abisirayeli, cyane cyane abatamenye intambara zose z'i Kanani, kugira ngo ab'ibihe by'Abisirayeli byose bamenyerezwe intambara, kuko muri bo
harimo abari batazi uburyo bwazo, ngo kugira ngo generation zose z'Abisirayeli zimenyerezwe iby'intambara. Uwiteka rero ntabwo yirukanye abanyakanani bose mu gihugu cy'i Kanani, ahubwo yasize bamwe bazajya bahangana n'Abisirayeli ba generation nshya kugira ngo nabo bigishwe iby'intambara. Reka dusubire inyuma gato turebe icyo Bibiliya igenda ivuga kuri generation zagiye zibaho, iya mbere n'iya kabiri mu bitabo bya Bibiliya. Turabivuga mu ncamake, ariko turashaka gusoreza cyane ku babikoze neza, kuko harimo n'amateka y'ababikoze nabi. Iyo duhereye mu gitabo cy'Abalewi tubona inkuru za Aroni atoranywa, ariko n'abana be bakagomba kumufasha imirimo y'ubutambyi. Nyuma abo bana baje kubikora nabi, bakajya bica amabwiriza, bakabikora bonyine. Bibiliya iravuga ngo baza gukoresha umuriro utemewe mu gutamba ibitambo. Izo ni inkuru muzi zo mu kubara ibice, zo mu Balewi ibice 10. Imana yarabishe. Iyo turebye tubona ko icyanabiteye bari babikoze banasinze, kuko Imana yahise ibabuza kunywa inzoga. Baravuga ngo abatambyi ntabwo bazongera kunywa inzoga. Noneho Imana kuko yari yatoranyije Aroni, abana be bagombaga kumwigiraho. Itegeko rya mbere tubona twigira kuri izi nkuru z'aba bahungu ba Aroni, Nadabu na Abihu, nuko iyo utaragira inararibonye n'uburambe ku kazi mu bintu, ugomba kwigira ku bakubanjirije, ugomba kwigira ku bakuru. Ibyo se bisaba iki? Bisaba ko ugira umutima wo kwicisha bugufi, ntiwigire na jyuwa ukemera kwigishwa. Iyo umuntu adafite icyo twita a teachable spirit, umwuka wo kwemera kwigishwa, ntafata ibintu byo mu mwuka. Kumenya ibintu by'Imana bisaba guca bugufi, ukagira inyota y'ibintu by'Imana, ukemera kwigishwa, wigira no kubabikurusha. Iyo uwo mwuka nuko kwicisha bugufi bibuze, umuntu akora ibintu uko abyumva, bikaba bibi. Tukomeje mu gitabo cya Samweli tubona bene Heli. Heli yari umutambyi, ariko yari umutambyi nawe watereraga iyo ntahugure abato. Noneho abahungu be babiri, Hofuni na Finehasi, bari abana b'abatambyi, nabo ibyabo byabaye nk'ibyaba bandi navuze mbere. Baje gupfa baguye ku rugamba, kubera ko iby'ubutambyi babikoraga nabi, ntibakurikiza amabwiriza y'Imana, bagapfa kubikora kuko babikuriyemo gusa. Itegeko ritubwira ko rero ukurira mu bintu ugapfa kubikora kuko wabikuriyemo, ibyo ngibyo ntabwo ari hishurirwa ry'Imana. Ibintu by'Imana ni ibintu bitagira copy paste, ni ibintu ugomba kwimenyera ukuri mu buryo bw'umwimereri. Ibyo bisaba ko wemera Imana ikakwigisha. Iyo bitagenze gutyo rero uteza akaga. Iyo dusomye igitabo cy'Abami ba mbere, igice cya mbere n'igice cya kabiri, duhita tubona ukuntu Imana yasohoje iteka yaciriye ku muryango wa Heli, ibabwira ko itazagumya kubagira abatambyi. Umutambyi wabo wa nyuma yabaye uwitwa Abiyatari, uwo Salomo yirukanye mu butambyi, akava i Yerusalemu akajya kure. Ubwo iby'inzu ya Heli n'ubutambyi babirangiriye aho ngaho, kubera ko batagumye gukurikiza amabwiriza. Ibi biratwereka ko ibintu byo kugendana n'Imana no kuyikorera ari inzira ifunganye, igendera ku ijambo ry'Imana n'amabwiriza yayo n'ihishurirwa ryayo.
niyo mpamvu rero Yesu yabwiye abantu ngo mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Urubyaro rwa Dawidi turubona muri Samweli wa kabiri ibice 13, izo nkuru ugasoma kugeza ku bice 18 Samweli wa kabiri. Tubona ko generation ya kabiri rwose itamenye Imana. Icya mbere, Abusalomo yashatse kuba umwami abibohoje, ntabwo yitaye ku kumenya ukuntu Dawidi yabaye umwami. Dawidi ajya kuba umwami w'igihugu yari Sawuli, ariko Dawidi ntabwo yabohoje ubwami, ahubwo Imana yatumye umuhanuzi Samweli aramubwira ngo genda usuke amavuta kuri Dawidi. Nuko bamaze kumusukaho amavuta yitoje kuba umwami, agendana n'Imana, yajyaga akunda kubaza Imana. Nuko igihe kigeze imuha abantu bo kuyobora bakeya, itsinda ritoya, amara imyaka nk'icumi ariyobora. Nyuma aza kuyobora imiryango 2 gusa mu miryango 12, amara imyaka 7 ayiyobora. Nuko ijambo Imana yamuvuzeho ko azayobora Abisirayeli bose aza kubihabwa afite imyaka 37, ariko Imana imuha ubwami bwamaze indi myaka 33, kuko yashaje afite imyaka 70, nk'uko tubibona mu gitabo cy'Abami. Izo rero ni inkuru zitwereka ko generation ya kabiri igomba kwigira kuri experience za generation ya mbere. Uti bishatse kuvuga iki? Abambere baba bafite experience, inararibonye, bafite n'ijambo ry'Imana. Reka ntange urugero nyine ngo byumvikane. Abisirayeli bava i Kanani, bava mu Egiputa bajya i Kanani, hari ukuntu babanye n'Imana mu butayu, hari ukuntu babanye n'Imana mu nyanja itukura bayambuka. Bibiliya ikavuga ngo babonye imirimo ikomeye y'Imana, kandi bari bafite n'ijambo ry'Imana, kuko amategeko ni Mose wayabazaniye. Muri iki gihe natwe dufite Bibiliya, ariko iruhande rwa Bibiliya tugomba kugira experiences z'ubuzima zituma twiga kubona imirimo ikomeye y'Imana mu buzima bwacu. Ibyo byombi, kuba ufite ijambo ry'Imana kandi ukabona uko rishyirwa mu bikorwa mu buzima bwawe, nicyo kizagushoboza gufasha abandi. Ntabwo umuntu ajya mu bintu by'Imana gusa ngo kuko yabikuriyemo, ahubwo hagomba no kwigishwa n'Imana. Abana ba Samweli, iyo dusomye muri Samweli wa mbere ibice 8, tubona ko Abisirayeli babanze baravuga ngo bariya ntabwo bazatuyobora, ntabwo bashobora kubikora neza nka se Samweli. Kubera iki? Iyo dusomye icyo gice tubona ko babaregaga icyaha cyo kwakira ruswa, cyo kurya ruswa. Ntabwo bari baramenye Imana. Rero ijambo ry'Imana, ubwo tuve mu isezerano rya kera, ritwereka abandi bantu bigiye ku bakuru, bakigishwa n'Imana kandi bakigishwa na experience. Bibiliya itubwira bene Zebedayo. Iyo turebye uko Imana yabahamagaye, iyo turebye Yohana na Yakobo bene Zebedayo, tubona ko bakurikiye Yesu. Ariko tubona ko n'ababyeyi babo, tubona inkuru za mama wabo agendana na Yesu ndetse yamuha n'ibyifuzo. Wari umuryango rero w'abantu bahamagawe. Bene Zebedayo, Yohana na Yakobo, turabona bagendana na Yesu mu mizo ya mbere. Ntabwo bari abantu batunganijwe. Inkuru muzi, ni ahantu havuye i Galilaya bagiye Yerusalemu, banyura i Samariya. Samariya banga kubacumbikira. Nuko Yohana ngo abwira Yesu ngo ariko se ngo ko banze kuducumbikira, ngo waretse ngo tukamanura umuriro mu ijuru tukabatwika nk'uko Eliya yabikoze. Ko rero urumva uwo mwuka wo gutwikana, icyo gihe ntabwo bavuga ko Yohana yari azi Imana neza.
ariko turamubona mu nzandiko yanditse nyuma ko amaze kuba mukuru, ko yabaye umuntu w'umugwaneza wigisha urukundo. Igihe yashakaga gutwikisha umuriro wa Samariya, ntabwo twavuga ko yari afite uwo mutima w'urukundo, ariko nyuma yaje kuba intumwa yigisha ku rukundo. Uzasoma inzandiko ze 3 yanditse n'ubutumwa bwe bwa Yohana nyine, mukabona ko yaje kugera aho agenda atunganywa. Aho rero ni abantu baje gukurikira Yesu. Yesu arabigisha ngo mu bukwe bw'Ikana, ngo Yesu yatubuye divayi, ngo nuko abigishwa be baramwizera. Tuzi ko mu bigishwa ba mbere nibura nka Yohana tuzi ko yari arimo. Ariko igihe cyarageze, nuko Yesu abasanga ku nyanja barimo baroba na Sezebedayo, ngo nuko arababwira ngo nibamukurikire. Ngo nuko baramukurikira bombi, baragenda basiga Sezebedayo baramukurikira. Uko ni ukuntu umuntu agenda ahamagarwa n'Imana buhoro buhoro. Nyuma iyo dusomye mu Byakozwe n'Intumwa, tubona ko Yakobo ari we wa mbere mu ntumwa 12 wahowe Imana. Ubundi mu bigishwa ba Yesu uwo dusoma muri Isezerano Rishya wahowe Imana mbere ni Stefano, ariko Stefano ntabwo yari umwe mu ntumwa 12. Ariko turabona ko Yakobo ari we wa mbere wahowe Imana. Rimwe mama wabo Yesu akiri ku isi yigeze kwegera Yesu aramubwira ati, buriya waretse nugera mu bwami bwawe abana banjye bombi Yakobo na Yohana, umwe akazicara iburyo undi akicara ibumoso. Nuko Yesu aramubwira ati, ibyo ntabwo ari njye ubitanga. Ariko yari yabanje kumubaza ikibazo kivuga ngo, none se igikombe nzanyweraho nabo bazakinyweraho? Iyo tubona mu gashyamba k'Igetsemani Yesu avuga ngo data iki gikombe kindenge, ariko niba ari byo ushaka kingereho, biragaragara ko Yesu yatangaga isomo ryo gukurikira ubushake bw'Imana. Nuko mama we kuri icyo kibazo yaramushubije ngo bazabikora. Buryo umubyeyi abaza abana be. Nuko turabona koko bari abigishwa ba Yesu bagendana na Yesu, ndetse uwa mbere wahowe Imana turabona ari Yakobo. Yohana we biratangaje, ahubwo niwe wa nyuma wasigaye mu ntumwa zose. Shobora ko yapfuye n'urw'ikirago, inkuru bavugaho uko yaba yarapfuye ntazanditse muri Bibiliya, ariko inkuru zo mu bitabo zerekana ko ari we warambye cyane mu ntumwa zose. Ubwo rero iyo ni imigambi y'Imana. Imana yashimye kumwe abo wa mbere uhowe Imana, undi akaba uramba cyane mu ntumwa zose 12. Birerekana ko Imana iba ifite inzira z'umuntu imbere yayo. Niyo mpamvu gukorera Imana no kuzarangiza neza urugendo dufite ku isi, ugomba kwemeza umutima wawe kugendana n'Imana, kuko ibigufitiye imirimo iyo yateguye kera ngo uzayigenderemo, nk'uko tubisoma mu Efeso ibice 2 umurongo wa 10. Uwo murongo uravuga ngo turi abo yaremye, kandi yaturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera ngo tuzayigenderemo. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa turabona undi muntu dushyira muri generation ya kabiri, ni Yohana Mariko. Yohana Mariko yanditse igitabo cya cya Mariko, ubutumwa bwa Mariko. Uyu Yohana Mariko nawe yagendanye n'abakuru. Turamubona agenda yigira kuri Barinaba na Pawulo, bahamagarwa mu Byakozwe n'Intumwa 13. Turamubona ko mama we yitwaga Mariya. Mu Byakozwe n'Intumwa ba bantu basengaga ngo Petero afungurwe, Bibiliya avuga ngo basengeraga kwa Mariya, mama wa Yohana Mariko. Urabona rero turamwigiraho byinshi. Yakuriye ahantu basenga, ngo nawe yarasengaga, ntabwo yabivuyemo. Turamubona yigira ivugabutumwa ku ntumwa za mbere Barinaba na Pawulo. Ariko iyo dusomye inzandiko za Petero, tubona ko Petero atanga intasho ngo Mariko arabatashye. Urumva rero yanagendanye na Petero.
yize kureba ibintu ngo agire experience atari ijambo gusa. Gutunga ijambo rya Bibiliya nta experience y'ubuzima ugenda ugira ntabwo uba wuzuye. Icyo turakigira rero kuri Yohana Mariko, yari afite ijambo ry'Imana ariko yagiye yigira no ku bantu b'igihe cye. Tugomba kwigira ku batubanjirije, tugomba kwigira kuri Yesu, kandi noneho ibyo tugomba kwigira kuri uyu Yohana navuze mbere na Yakobo wahowe Imana, tugomba gukurikira Yesu tukemera ko umugamba dufiteho azawusohoza neza. Nibwo tuzavuga ko tuzarangiza urugendo neza. Kugira ngo urangize urugendo neza mu isi, ugomba kuba waremeye umugambi Imana igufiteho wose. Ibyo ubyemera mu mutima, kuko ntabwo Imana ibikubwira byose, ariko ugirana n'Imana isezerano ukavuga ngo nzagukurikira. Ubwo nibwo buzima bufite meaning, kuko uko byamera kose buri wese muri twe azapfa. Uko byamera kose iminsi tubayeho buri munsi, ndetse iminsi twagenewe kubaho mu isi igabanukaho amasaha 28. Bivuze ngo rero tugomba kuba abantu babyaza umusaruro ubuzima Imana yaduhaye, tukemera kwigishwa. Undi muntu tureberaho ndetse ni nawe dusorezaho ni Timoteyo. Paul yamwandikiye urwandiko. Turabona ko Timoteyo mu bice 16 by'ibyakozwe n'intumwa, Pawulo ari mu ngendo ze z'ivugabutumwa yaramutoranyije ngo bagendane. Bibiliya iyo usomye icyo gice cy'ibyakozwe n'intumwa 16, ubona ko ivuga ngo uwo muhungu Timoteyo yatangirwaga ubuhamya n'abantu b'i Lusitira n'imidugudu bari baturanye. Yari afite ubuhamya bwiza. N'ubuhamya abantu bagutangira ni ikimenyetso cy'icyo uzaba. Ubuhamya abantu bagutangira. Noneho Pawulo amwandikira yaravuze ngo kwizera kukurimo kwabaye no muri mama wawe no muri nyogokuru wawe. Bariya ababyeyi ba Timoteyo, mama we na nyirakuru we, barizeraga. Noneho Paul aramwandikira amubwira ati kwizera kukurimo kwabanje no mu babyeyi bawe. Biragaragara rero ko yari generasiyo ya kabiri cyangwa ya gatatu, ariko turamubona atangirwa ubuhamya bwiza. Nuko bituma Pawulo amufata baragendana. Nyuma yaho yaje kugenda amusigira imirimo, ariko mu nzandiko ebyiri yamwandikiye tubonamo ibidufasha natwe kumenya uko abantu bo muri generasiyo ya kabiri cyangwa iya gatatu n'izizakurikiraho bagomba kubaka ubuzima bwabo bwo mu mwuka. Icyambere, Pawulo yaramubwiye ngo ikibitsanyo cyiza wabikijwe, ni ukuvuga agakiza kawe, ujye ukirindisha umwuka wera ukurimo. Biragaragara ko generation ya kabiri nta mateka y'ubuzima baba bafite yo kuba baragendanye n'Imana, kuko ibintu baba barabikuriyemo mu mvugo y'iki gihe ikunze gukoreshwa ngo baba baravutse amatara yaratse. Ntabwo baba barabaye ba fondateri, si bo baba barafonze ibintu, baba baraje bakabibona ibintu biraho abandi barabikoze. Noneho ariko Paul aramubwira ati kugira ngo ushobozwe umurimo nawe uzakomeze umurimo w'Imana twebwe twenda twaramaze gucaho, birasaba ko urindishwa umwuka wera. Ubwo iryo hame riratubwira ko abantu bose mu by'ukuri bagomba gushaka umwuka wera, ariko especially generation ya kabiri ntabwo bagomba gutunga ijambo gusa badafite umwuka wera. Igihe generation ya kabiri badaha agaciro umwuka wera no kumuhabwa no gukorana nawe n'impano ze, bazihombera cyane, kandi icyo gihombo kizabagiraho ingaruka nyuma, babone ko batakaje umwanya birengagiza guhabwa iby'Imana yari yaragennye ngo bizabafashe.
nyuma Paul yabwiye Timoteyo ngo umwuka twahawe si ubwoba, ubwo rero watse impano yawe. Yaramubwiye ngo ufite impano, yaramubwiye ngo izo mpano wazihawe igihe twakurambikagaho ibiganza ugahabwa umwuka wera. Ibyo tubisoma mu nzandiko Paul yandikiye Timoteyo, ni inzandiko ngufi cyane buri wese yakagombye kuba yarasomye. Aramubwira ngo impano yawe reka yake, ngo ntabwo umwuka twahawe ari uw'ubwoba. Ubwo rero biragaragara ko kimwe mu bizafasha generation ya kabiri ni ugutunga umwuka wera n'impano ze, kugira ngo bibafashe mu mirimo, mu kugendana n'Imana, mu kuganirizwa n'Imana, mu kumenya amakuru yo mu ijuru no kumenya gukorera Imana bagendeye ku mabwiriza Imana yabahaye. Iyo ibyo bibuze bagakura bakinaga mu mirimo y'Imana, bahita babona ko hari icyuho, hari intwaro batambaye, bikabagiraho ingaruka ikomeye cyane. Muri video y'ubushize twabonye ukuntu Dawidi yafashijwe cyane n'abandi bantu bari bafite impano z'Imana. Bibiliya iratubwira ngo yafashijwe cyane n'umuhanuzi Samweli, yafashijwe cyane n'umuhanuzi Natani, kandi afashwa cyane n'abamenya Gadi. Ibyo Bibiliya bitwereka uko umuntu akomera mu bintu by'Imana. Timoteyo rero yagombaga kugendana n'Imana, akanyura mu nzira ifunganye. Paul yaramubwiraga ngo wabonye kwihangana kwanjye, wabonye kwizera kwanjye, wabonye kwemera kubabazwa. Nubwo aramubwira ngo nawe ujye wemera kwihanganira imibabaro nk'umusirikare mwiza wa Kristo Yesu, ngo ntabwo umuntu yaba umusirikare ngo yishyire mu by'ubugingo ngo aba akinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Urwo ni urugero rwo mu isi yari yifashishije. Tubona abasirikare bo mu isi ntabwo bahora bambaye za uniform, amasaha y'akazi yabo ntagira amanywa ntagira ijoro, kuko nyine ari abasirikare. Mu minsi mikuru yo twizihiza za Noheli na za Bunani, ahubwo bo nibo baba bafite inshingano zikomeye zo kuducungira umutekano. Nuko Paul yabwira Timoteyo ati n'umusirikare w'Imana nuko aba ameze, ashyira imbere ibintu by'Imana, ntabwo yakwishyira mu bintu by'isi ngo azabe agishohoje imirimo yahamagariwe. Ibyo byose ni ingero Imana yashyize mu ijambo ryayo ngo itwereke. Mu ncamake rero twabonye ukuntu abana ba Aroni batitaye ku bintu by'imirimo yo mu ihema ry'Imana, habikoraga banasinze, nuko Imana irabica. Ibyo biratwereka ko tugomba kwigira ku bakuru, ntitwigire banajya twabivuze. Turabona bene Heli nabo bacyashywe, ntibemeraga no gucyaha. Bagiye ku rugamba bagwayo. Icyo gihe murabyibuka umukazana wa Heli yavuze ijambo ribabaje, yaravuze ngo erega ngo ubwiza bwavuye kuri Isirayeli, ndetse abyitirira n'umwana yari amaze kubyara mbere yo gupfa akimara kumubyara, ngo ubwiza bwavuye kuri Isirayeli. Generation ya mbere ifite inshingano yo kuzana ubwiza bw'Imana mu bintu by'Imana no mu murimo w'Imana. Generation ya kabiri nayo ifite iyo nshingano. Generation ya gatatu n'iya kane ifite iyo nshingano. Ntabwo bigomba kuba nk'abaho mu gitabo cy'abacamanza twatangiriyeho, aho Bibiliya irangiza igitabo cy'abacamanza ivuga ngo mu gihe cy'abacamanza umuntu wese yikoreraga ibyo ashaka. Tubona igitabo cy'abacamanza kirangira ari akavuyo, ari ibintu bibi, buri wese yikorera ibyo ashaka, nta Mana igaragara muri Isirayeli, ari ibintu bibi gusa. Dufite inshingano yo gukurura ubwiza bw'Imana mu mirimo yayo dukora kuri generation yose twaba turimo, aribwo tuzatangirwa ubuhamya buvuga ngo Dawidi yakoze iby'Imana ishaka mu gihe cye. Twabonye ukuntu ubwiza bw'Imana tubukurura, Imana ikaduha isezerano no kubana n'abuzukuru n'abuzukuruza. Kuri Heli rero siko byagenze. Ubutambyi bwe bwarahagaze, Imana iravuga ngo wari kuzaba umutambyi n'abana n'abuzukuru n'abuzukuruza, ariko wapi birahagaze. Kugira ngo dukurure igikundiro cy'Imana ku buzima bwacu n'abazadukomokaho, biragaragara ko natwe dufite inshingano n'amabwiriza tugomba kugenderamo. Turabona isezerano rya Dawidi Imana yamuhaye ko atazabura uguma ku ngoma ye,
mu by'ukuri Imana iritanga kuko yavuze ngo buzaba ubwami bw'iteka ryose. Yarebaga Yesu, kandi koko Yesu agaragara ari mwene Dawidi. Ariko hagati aho abasimbuye Dawidi bo mu muryango we turabona ko bitateye kabiri bajyanwa i Babuloni. Nuko ubwami bukurwaho, igihugu cya Isirayeli ntabwo cyongeye kwigenga, nubwo bavuye mu bunyage bakagaruka iwabo, ariko bari bakiyobowe n'abami b'Abamedi n'Abaperesi. Haraje barongera bubaka urusengero. Abamedi n'Abaperesi baje gusimburwa n'Abagiriki babakuye ku bwami, nuko bakoloniza Isirayeli. Abagiriki baje gusimburwa n'Abaroma, nabo bafashe intara zabo, nabo bakoloniza Isirayeli. Ese tubona ko Yesu yavutse ku bukoloni bw'Abaroma. Ko rero urubyaro rwa Dawidi ntabwo rwagumye kwenjoyinga igihugu Imana yari yarabahaye ngo bakiyobore, kubera biriya twabonye ko byahereye ku rubyaro rwe direkte bakora ibintu nabi, ndetse n'abagerageje kubikora neza bakaganirizwa n'Imana nka ba Salomo, tubona ubuzima bwabo burangira nabo babyishe. Rero Yesu niwe washohoje amasezerano Imana yahaye Dawidi, kuko nta sezerano Imana ivuga ngo rihere. Ariko noneho muri iki gihe Yesu nawe yagiye mu ijuru, yasigiye ubwami bwe, umurimo w'Imana, intumwa ze za mbere zabisigiye abandi babakurikiye. Ni nko guhana gati. Mujya mubona muri za stade biruka metero 100, byo bita role mu Gifaransa, noneho umwe akiruka gahundi cyangwa metero 200 cyangwa metero 400. Abantu bagiye bahereza abandi, noneho muri iki gihe cyo mu kinyejana cya 21 natwe baduhereje agati. Natwe turashaka kubikora, agahigo twaca no kubikora neza, tukahereza agati abazadusimbura, generation irimo ikurikira nabo bakazahereza agati generation izakurikiraho. Ntabwo tuzi igihe Yesu azazira, ashobora kuza vuba cyangwa akaza twaraciyeho, ariko akazasanga ubwami bw'Imana, umurimo tukibukora neza, akazadushima ngo nuko umugaragu mwiza, abagaragu beza mwakiranutse mu bike, noneho ngiye kubegurira ibindi by'iteka n'iteka. Kadusoreza aha, ariko twifuze ngo natwe gutangirwa ubuhamya nk'ubwo Dawidi yatangiwe, ngo yakoze iby'Imana ishaka mu gihe cye. Amen. Turagushima Yesu kubw'iri jambo twumvise. Urihe umucyo wawe kugira ngo abashobora kuryumva bose, haba no kuri YouTube, Mana bashobore guhabwa umucyo wo kuritekerezaho, kugira ngo icyo uganiriza imitima yabo babashe kugishyikira. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.